Padiri Nahimana mu kanya tugiye gutangira ikiganiro cyacu cyiza nagira ngo ako karirimbo nakabatuye. Murakoze cyane Flora. Hari akaririmbo rwose Masabo n'umuhanzi akaba n'umuhanuzi nkunda cyane, nashyizemo ako karirimbo kugira ngo mukumve kuko kari bujyane na teme yacu y'uyu munsi. Nanabanza gushimira Masabo Nyangezi mubwira ko ntago azaba ari umuyaga cyangwa ari agacu, azabibonesha amaso nibyo twifuza muri ubu buhanuzi bwe. Rero mbere yuko dutangira iki kiganiro nagira ngo mbanze nsuhuze abakunzi bacu, abakunzi ba Radio Ikamba, mwongeye kudutega amatwi noneho muranatubonesha amaso nagashya muri Radio Ikamba. Warakoze Padiri Nahimana, ni inama nziza mwangiriye ariko tuzabikomeza turebenda ko hari icyo byamarira Abanyarwanda. Rero muri kano kanya nagira ngo mbanze mbabwire ko dufite ntago akiri umutumirwa, ni umusangwa. Padiri Nahimana ni umusangwa, nagira ngo mbabwire ko Imana yongeye kutugirira ubuntu nubwo ataba yorohewe ariko yemeye yabonetse muramureba. Nagira ngo rero muhakanya abanze abasuhuze. Yego, ndagusuhuza cyane Flora, nagushimira kuba wongeye kuntumira. Ndabona rero itakiri radio gusa, ikambuwe ya radio televiziyo ubwo iri kwerekana n'amashusho. Nkaba nsuhuza n'abakunda iyi radio, nifuza ko baba benshi cyane. Impamvu mbyifuza ni uko hano nahabonye ibiganiro ntajya mbona ahandi. Yewe n'iwanjye ku isi n'ijuru ntabwo tujya tugira ibiganiro nk'ibyo mbona hano, kuko mbona udutumira mu biganiro birimo ubwenge, ibiganiro bita de profondeur de fond, harimo ibibazo ubukeneye ko abanyarwanda bamenya neza iteme runaka, hanyuma ugatumira abantu ngo bayiganireho. Iyi radio nkaba nifuza rwose ko abantu bayikunda bakayimenya, nako ni radio televiziyo, bakajya bayisura bakamenya ko Flora ni umudamu z'ubwenge. Ibintu ashaka kubagezaho ni ibintu birimo ubwenge, ni ibintu bisobanutse kandi byabagirira akamaro koko. Rero murakoze. Murakoze cyane Padiri Nahimana. Mbere yuko tuza kwinjira mu mutwe w'amagambo turi buganireho, ndaza kubasaba ko musengera ikiganiro, ariko hagati aho ngaho hari ubushakashatsi nabakozeho ntababajije, mumbabarire niba naragiye nkajya kubakoraho ubushakashatsi. Ariko nagira ngo mbanze mbwire abantu baduteze amatwi ndetse banatureba, Padiri Nahimana Thomas ntabwo ari umuntu usanzwe, ni umunyacyubahiro kandi nabonye ngiye nkunda kujya no kuri shene ya televiziyo ye,
mbona abantu bamukurikira nkabona na komanteri, ngerageza gukora statistique nkasanga abavuga ibibi na nubwo bagera ku muntu umwe ku ijana. Rero ni ikintu cy'agaciro cyane. Mu bushakashatsi nakoze rero nasanze Padiri Nahimana Thomas ari umuntu ukunda igihugu cyane kandi akaba ari umuntu kugira ngo ashobore no kugikunda no kugikorera agira ubwitange budasanzwe. Muri ubwo bwitange hari abantu benshi bajya batekereza bati Padiri Nahimana aboneka umwanya munini kuri televiziyo nta kandi kazi agira, ni umuntu mbese nibyo akora gusa. Oya, ntabwo ariko bimeze. Mu bushakashatsi rero nakoze nasanze Padiri Nahimana ari umuntu wize amashuri menshi cyane kubera afite gahunda yo kwiyamamariza kuzaba umuyobozi w'igihugu, ariko yifuza kuzayobora igihugu akoresheje ubwenge. Rero yize teolojiya mu mashuri asanzwe, afite lisanse, ariko hejuru y'ibyo yize na filozofi, afite master, ariko akaba ari nanone kuzabona doktora. Nta kintu kinini gisigaye kugira ngo ayibone. Noneho rero kubera ibibera mu gihugu n'iki byose yifuje kumenya n'amategeko, icyo amategeko avuga nago nabyo yabisize yarayize, ndetse na doktora ikaba iri hafi PhD mu bijyanye n'amategeko. Rero ibintu avuga akaba ari umuntu uvuga ibintu azi. Rero nanone igihe Kizito bamaraga kumwica bamuvukisha ubuzima bwe, nabonye mu bantu byakoze ku mutima cyane Padiri Nahimana arimo, ndetse no muri ni nayo mpamvu yagize igitekerezo cyo guhita ashiga huti huti televiziyo ye. Rero kugira ngo anayikore yakoze nabyita mu gifaransa notion de base, ni nk'ubumenyi bw'ibanze mu bijyanye n'itangazamakuru journalism. Padiri ibi bintu birakomeye cyane. Noneho nyuma y'ibyo akaba ari n'umwarimu, kandi ntago ari umwarimu mu mashuri asanzwe, ni umwarimu muri Institut Superieur, yigisha mu byiciro guhera cyo hasi kugeza kuri master. Ntago byoroshye kuko kwigisha nanjye ndabizi, ndigisha nubwo ntigisha muri Institut Superieur, nigisha muri college, ariko nzi umwanya bitwara gutegura isomo, kuritanga, gukosora, gukurikirana abantu, ntago ari ibintu byoroshye. Rero ndabizi Padiri mufite akazi kenshi cyane, noneho urukundo rw'igihugu ariko rwatumye mushobora kugera kuri ibi byose, ni ibintu byo kubashimira cyane. Niba hari aho rero nibeshye mu bushakashatsi bwanjye, nagira ngo mu nkosore, noneho tubone gusenga dutangire ikiganiro. Urakoze cyane kuri ubwo bushakashatsi. Nuko muri iyi minsi nabonye rushyashya iri kuvuga ko n'umuntu wirirwa nsabiriza mu nzira, ko nta n'akazi ngira, ko nta n'ibyo birantangaje kumva. Urakoze ubwo bushakashatsi, urakoze. Nanone uramvuga neza, hari igihe bintera ubwoba ho gakeya, ariko kubivuga mu by'ukuri ntabwo ari uko twabuze ikindi dukora. Nta nubwo ibyo byo kwigisha nigisha duruwa, hariya wavuze nigisha duruwa guhera hasi kugera hejuru, bikaba binshimisha cyane. Ariko ikiruta byose, aho mba mfite ibyishimo ni igihe ndi kuvuga ku gihugu cyacu mu by'ukuri, igihe ndi gukora akantu ntekereza ko kareba u Rwanda na kariya karere, numva nishimiye kwigisha kurusha kwigisha abazungu. Mbere yo gukora ibyo nabaye padiri muri paruwasi guhera muri 2005, nabaye padiri muri paruwasi no mba padiri muri paruwasi muri diyosezi ya Rwanza, no kuza muri diyosezi ya Ruhavu. Ibyo nari mbifatanyije n'ariya amasomo yose wavugaga muri filozofi no muri duru. Narabakoreye rero muri paruwa muri diyosezi kugera mu 2012 mpagarika. Ubu rero ako kazi kandi wavugaga rwose ndagakora, ariko icyo nishimira kurusha ibindi byose, ni nayo mpamvu ntabishobora kubiburira umwanya, ni nayo mpamvu amaherezo nzahagarika n'ibindi byose, kuvuga ibyerekeye u Rwanda no kuvuga kariya karere ho simbivuga gusa. Numva mfite imbaraga zitari za kimuntu, mbanza rwose sinashidikanya ko Imana ibi birimo, numva ariko ubutumwa bwanjye, numva ariko buhanuzi bwanjye, numva ariyo misiyo yanjye, byo mbikorana ibyishimo rwose. Ntawe ubimpembera kugeza ubu ngubu ku buryo bugaragara, ariko ndabyishimira. Sinzi ukuntu nabivuga. Urakoze rero kuri ubwo buhanuzi, nibura usubirije ba bandi bo muri rushyashya bavuga ko nirirwa nzerera gusa njye baguzwa mu nzira, ngo nsabiriza, ngo ntagira n'icyo nkora. Urakoze cyane. Murakoze cyane Padiri. Rero uyu munsi tugiye kuganira ku mutwe w'amagambo uvuga ubuhanuzi ku Rwanda.
nagira ngo mbere yuko dutangira ubuhanuzi ku Rwanda mubanze mudusengere. Murakoze. Turagushimye Mana yacu, turaguhimbaje, turagushimye cyane wewe washyize mu mutima w'uyu muvandimwe Flora igitekerezo cy'uko twafata akanya tukamurikirwa nawe tukaganira ku buhanuzi bwakorewe u Rwanda. Koko warahanuye, wahisemo bamwe ubagira abahanuzi, kuko ntacyo ushobora gukora nk'uko umuhanuzi Amosi abivuga mu mutwe wa 3:7 utabanje kubihishurira abagaragu bawe abahanuzi. Abo bahanuzi nibo tugiye kuganiraho, ubwoko bw'ubuhanuzi wakoresheje kugira ngo umenyeshe Abanyarwanda icyo bakagombye gukora kugira ngo batarimuka. Koko wabahisemo benshi, uhitamo abatijwe n'abatarabatizwa, ubahitamo urabakoresha ngo babwire u Rwanda uko ruzamera, ariko cyane cyane ugamije kubateguza nk'uko umubyeyi ateguza umwana we wikora mu muriro udashya. Wateguje Abanyarwanda kugira ngo bahinduke mu mutima, bagerageze kubana maze batazarimbuka. Nubwo igihe cyose batabikurikije ndetse no kurimbuka kukaba kwaratangiye kukagerana kure, uracyabahanurirana n'ubu ukoresheje abana bawe kugira ngo Abanyarwanda rwose bakomere ku isezerano ryawe, bagerageze kubabarirana no kubana mu mahoro nk'uko wabivugishije intumwa yawe Kizito, maze barusheho kubaho mu mahoro kandi batange n'amahoro mu karere. Ushimirwe rero kuko uduhaye aka kanya, ushimirwe kuko icyo gitekerezo wagishyize mu mutima w'umugaragu wawe Flora, ushimirwe kuko ushaka guha amahoro u Rwanda n'akarere ukoresha abahanuzi bawe. Ubisingirizwe iteka. Amen. Amen. Murakoze kubw'isengesho ryiza. Nagira ngo muri kano kanya hari ikiganiro mwigeze gukora cyatumye ngira igitekerezo cyo gukora ikiganiro namwe ku buhanuzi. Nagira ngo twumveho agace gatoya kacyo, munyihanganire gato ngishake. Nakibonye, mudutega amatwi mwumve ibyo padiri yavugaga. Avuga ngo impano ziranyuranye, ingingo ziranyuranye, ariko umubiri ni umwe. Akavuga rero impano zose Roho Mutagatifu atanga, nabwo ntazisovuga zose ngo zirangize. Muri izo mpano zose harimo impano y'ubuhanuzi. Guhanura ni ibintu byahawe umukristo wese wabatijwe. Bamwe ariko muri twebwe bakagira iyo mpano ku buryo budasanzwe, ndetse ukabona barerekwa ibintu bikomeye cyane bigomba gutunga umuryango, haba mu nzozi, haba mu kwerekwa, haba mu mabonekerwa. Reka rero ko twabayeho kenshi twakunze gutinya, ndavuga mu nzego z'abayobozi ba Kiliziya uhereye ku bapadiri n'abepiskopi, bakunze gutinya cyane iyo mpano ya karisime, cyane cyane by'ubuhanuzi, kubera ko ari ibintu abantu batametiriza, ni ibintu udacunga neza ngo umenye aho biva n'aho bituruka. Nubwo tuzi kubishishoza, ariko nta mwepiskopi wavuga ko yabicunga ngo amenye uko biza n'uko birangira. Akaba ariyo mpamvu twagiye duhitamo gucecekesha amajwi y'abakirisitu bateraje uti ngihari ikintu neretswe iki, bakamucecekesha. Undi akavuga ati nyamara nabwiwe ibintu, wabibwiwe nande, wabibwiriwe hehe? Kenshi cyane rero izo mpano, ayo majwi yarapfukiranywe ntarekurwa. Nyamara ndababwiza ukuri, abahanuzi ntabwo ari bari abo mu gihe cya kera gusa, ntabwo ari aba Izayi n'aba Yeremiya n'aba Mose gusa, no mu gihe cyacu Roho Mutagatifu atanga ingabire y'ubuhanuzi ntiyigeze ikama mu kiliziya. Abo ngabo rero berekwa byinshi, bakabwirwa byinshi atari ku nyungu zabo bwite, ahubwo akaba ari mu nyungu zagombye gutunga umuryango. Nyamara bikenshi twarabacecekesheje, ndumva nta mupadiri wanyomoza. Twahisemo kubacecekesha, twahisemo kutabatega amatwi kugira ngo twigirire amahoro, ntibazane impano nyinshi, ntibaze kubwira abakirisitu. Tukavuga tuti Bibiliya irahagije, nimusome Bibiliya, natwe tuyibasomere, tunayibasobanurire, muceceke, murekeraho. Ariko ibyo byagiye bitera ubukene bwinshi mu Kiliziya. Ntacyo navuga kuri Kiliziya, sindi umuyobozi wayo muri iki gihe, ariko muri iyi minsi 30 tugiye kurekura amajwi. Aka ni agace na gatoya nashakaga kubumvisha ku byo mwigeze kutubwira ku bijyanye n'ubuhanuzi. Kariya kampaye igitekerezo cyo kuzagira ikiganiro kirambuye namwe ngo tuganirize ku buhanuzi. Mbese ubuhanuzi bivuga iki padi? Yego. Warambwiye koko ngo tuganire ku buhanuzi, ndetse unabyongera ngo tuganire ku buhanuzi ku Rwanda, ku buhanuzi ku Rwanda. Ikintu nabivugaho rero ku buhanuzi, ubuhanuzi bivuga impano nyagasani aha abantu bamwe kugira ngo bamutege amatwi, bumve icyo ashaka, noneho bakigeze ku bantu babamurikire,
kugira ngo bamenye inzira inzira bese nzima banyuramo bityo bagira amahoro. Ariko umuntu anabivuze mu magambo make abahanuzi icyo bamaze no kugira ngo bibutse abantu gukora gukomera ku isezerano rya Nyagasani. No kuvuga umuhanuzi ntashobora kuba umuhanuzi adafitanye connection n'umutuma kuko ni intumwa. Umuhanuzi ni intumwa. Ubuhanuzi rero nicyo bivuga. Ubuhanuzi bukaba buri mwamoko birumvikana. Hakaba hari umuhanuzi uhanura ibizaza, icyo ni igice kimwe. Uhanura ibizaza ni nabyo abantu bakunze kwita abahanuzi. Hakaba ariko n'umuhanuzi, ubundi buhanuzi, igice cy'ubuhanuzi ni ukugendera ku cy'Imana ishaka, cyane cyane mu ijambo ryayo yashyize aho ngaho riri nko muri Bibiliya, noneho bagakora actualization. Ni ukuvuga ngo bakatubwira ngo iri jambo ry'Imana, Imana yavugisha abahanuzi ba kera cyangwa yavugishije abanditsi ivanjiri cyangwa yavugishije intumwa, ubu ngubu riratubwira iki muri ubu buzima bw'uyu munsi? Umuhanuzi rero nuzi gutega amatwi Nyagasani, noneho agashyikiriza abantu, agakora iyo misiyo yo guhuza abantu n'Imana kuri icyo cyerekeye ugushaka kwayo. Muri make ndumva ari uko nabivuga ntagiye kure, ariko ikindi nabivugaho noneho se ubumpaye ijambo, abahanuzi bari mwamoko angahe? Abahanuzi bari mwamoko abiri niba ariko navuga. Hari abahanuzi b'umwuga, hakaba n'abahanuzi b'impano. Abahanuzi b'umwuga ni abangaba tuzi babihabwa n'umurimo bakora, nko mu Kiliziya Gatolika ni abasasaridoti. Abasasaridoti barimo abadiyakoni, abapadiri n'abepisikopi. Bafite burya ibintu bita ngo ni mu ntera n'eshatu, ni sharije eshatu, ni imirimo ibiri. Ni uguhanura, no kuyobora imbaga y'Imana, no kuyitagatifuza. Ubuhanuzi rero burimo abone ni igice cya mbere. Icya kabiri ni abahanuzi b'impano, abo Nyagasani aha impano kugira ngo babyikorere, ariko atari umurimo bashinzwe. Ibyo tubisanga wenda nko mu ibaruwa ya mbere yandikiwe Abanyakorinti, ari Pawulo mutagatifu bisobanura, umutwe wa 12 kuva ku murongo wa 4 kugera ku 11, avuga za mpano zose Roho Mutagatifu atanga akaziha abantu bose. Muri izo mpano atanga harimo n'impano y'ubuhanuzi. Ariko araho nashakaga gusoma gakeya mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, aho bavuga umuhanuzi Yoweli, ariko bikavugwa n'intumwa zimaze guhabwa Roho Mutagatifu. Ni mu mutwe wa kabiri, umurongo wa 16, 17 n'uwa 18. Reka wenda bariho nsoma gusa twumve icyo inyigisho ya Petero urumva niwe Kiliziya icyo abivuga, kuko Petero abivuze icyo gihe. Kambere ku mutwe wa 15, aba bantu ntibanyoye nk'uko mubitekereza, kuko hakiri ku isaha ya gatatu y'igitondo, ni Petero uri kuvuga, ahubwo ibimureba ni ibyavuzwe n'umuhanuzi Yoweli ati: mu minsi ya nyuma, uwari Nyagasani ubivuga, nzasendereza umwuka wanjye ku cyitwa ikiremwa cyose. Urumva aho ngaho ni cyitwa ikiremwa cyose, ntabwo ari abantu bamwe. Abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanure, urubyiruko rwanyu ruzabonekerwa. Izo ni za nzira zose zo guhanura. Urubyiruko rwanyu ruzabonekerwe, n'abasaza banyu bazabonere mu nzozi. Koko muri iyo minsi abagaragu banjye n'abaja banjye nzabasendereza nk'umwuka wanjye, maze bahanure. Nzakora ibintu bitangaje hejuru mu kirere n'ibimenyetso bikomeye ku isi. Hazaboneka amaraso, umuriro n'inkingi y'umwotsi, izuba agakomeza. Ariko za nzira eshatu zinyuramo ubuhanuzi mu kwerekwa, kurota no kubonekerwa, ngizo zirahari. Ubuhanuzi rero naho bukomoka muri ba bahanuzi b'impano dusangamo abo Bibiliya yafashe, ni benshi. Mu by'ukuri ni benshi abahanuzi babaye benshi cyane, bagiye batunga umuryango w'Imana mu bihe bikomeye. Ariko wenda ni hari abantu batazi ari nk'abangahe Bibiliya yafashe. Nibura hari ibitabo byitwa iby'ubuhanuzi 18. Harimo igitabo cya Izayi, harimo icya Yeremiya. Abo nibo bahanuzi ba kera bazwi cyane Kiliziya, umuryango wa Isiraheli wafashe, kuko babaye abantu bakomeye ku buryo ibyo bavuze byari bikomeye, byandikwaho n'ibitabo binini cyane nko kuri Izayi na Yeremiya. N'ibitabo by'amaganya byitwa iby'ubuhanuzi. Hanyuma hari Baruki, hari Ezekiyeli, hari Daniyeli, hari Hozeya, hari Yoweli uyu bavuze mu kanya, hari Amosi twasomye mu masengesho, hari Obediya, hari Yonasi nawe twasomye ejo, hari Mika, hari Nahumu, hari Habakuki, Sofoniya tuzamusoma ejo, hari Hagayi twasomye none, Zakariya na Malaki. Abo ngabo ni abandikiwe ibitabo.
ariko nituvuze Eliya hari abandi bagiye bakora ubuhanuzi ariko atari bidasa n'umwuga kuko abo barabyitangiye cyane mu bihe bikomeye cyane umuryango wari urimo aba rero ni ingenzi kubamenya nibo kenshi kiliziya ikunda kwitabaza dusoma ubuhanuzi n'abatugarukaho ubuhanuzi rero burenze igihe nk'abayizayi n'abayeremiya babayeho imyaka 800 to 800 300 mbere ya Yezu ariko ubuhanuzi bwabo buracyasoma kandi buracyagira icyo buvuga no muri iki gihe ibyo rero kubera ko biri muri Bibiliya iyi Bibiliya ubwayo yose yitwa ubuhanuzi ni ubuhanuzi kubera ko ni ijambo ry'Imana n'Imana yavugiyemo ubisomye wese ashobora kubyakiwariza akabihuza n'ubuzima bw'uyu munsi akabarahanuye ku byerekeye u Rwanda rero nk'uko bivuga umuntu yasanga ubuhanuzi nyine mu nzira nke niko navuga njyewe hari muri iri jambo ry'Imana umuntu ashobora kudusomera nk'abari yabumwuga akatubwira icyo tugomba gukora uyu munsi ndetse akaba yanavuga n'ibizaza mu byukuri hakaba rero inzira ya kabiri yagaragaye cyane ku Rwanda kubera ko u Rwanda rwahawe umwihariko y'amabonekerwa ya Kibeho kandi yemejwe na Kiliziya zo gushakisha amabonekerwa yabaye Kibeho Bikira Mariya Kamanuka aje kugira ikintu ahanurira u Rwanda hakaba noneho n'abahanuzi b'abanyempano bari yaroho mutagatifu ashyiramo umwuka ari nabo turi kuvuga muri iyi minsi noneho bakaba basobanura babwira abantu ibiriho n'ibizaza hakaba ubwoko bwa kane tudashobora gusuzugura na gato abahanuzi bita mu kinyarwanda bavugaga umuhanuzi babaga bavuga umupfumu uragura abo ngabo ni abantu Imana ikoresha nabo banza harahuri bubimbaze uko cyangwa se abantu babiganiraho abapfumu ntabwo twabasuzugura gusa ni abapfumu n'abapagani oya bagira ubuhanuzi ese buteye gute ibyo wenda abantu babiganiraho muri make ndumva nahagarariraho ngaho tugakomeza ikiganiro ariko ubuhanuzi ni icyo aho bukomoka naho namoko yabwo nayo ubwo rero twakomeza wenda tukaganira nibyo koko hari aho ndi bubikubaze mu kanya nituza kugera mu bibazo hari ikindi kibazo nibaza mwatubwiye ko nyine ubwoko bw'abahanuzi ariko cyane cyane abantu dusanzwe tuzi ko bavuga ko umuntu yasenga akagira ubuhanuzi bonekerwa cyangwa akarota ko biba ari Imana yamutumye ariko iyo umuntu adasenga bamwita ko ari ubupfumu ese ubwo ubuhanuzi bita ubupfumu bwaba buturuka bwo kuri shitani wenda nakantu kari entre parenthese cyangwa nshaka kubabaza ariko ikibazo nyamukuru kiri nibaza ukuntu mwadutandukanyiriza ubuhanuzi buvuye ku Mana n'ubw'abapfumu niba mwadusana niba abapfumu ari shitani batuma cyangwa niba itandukanyirizo ry'ubwo buhanuzi bubiri murakoze icyo gisubizo Petero mutagatifu ashobora kumfasha kugisubiza muri rya jambo yavuze avuga iby'umuhanuzi Yoweli avuga ngo muri icyo gihe mu minsi ya nyuma nzasendereza umwuka wanjye ku cyitwa ikiremwa cyose icyitwa ikiremwa cyose rero ntabwo atandukanya ababatijwe n'abatarabatijwe ndetse mu minsi ya mbere ya Kiliziya hari ukuntu intumwa zageze kubona zibona Roho Mutagatifu yarangije guhabwa n'abatarabatizwa mu by'ukuri birabatangaza ndetse cyane niho bamenyeye ko buryo umukiro ureba amahanga yose burare Imana igira uko ikoranira n'abantu ubwonko yadushyizemo n'uyu mutima niho yo ikorera abantu kurota abantu kuba bahabwa ubutumwa ntibisaba mbere na mbere ubukirisitu rwose abakirisitu bagira umwihariko bagira ni uko bafite umwanya wo gushyikirana n'Imana kandi bakamenya n'ibiri kubabaho bazi naho bituruka bakamenya ko ari Roho Mutagatifu ariko abanyarwanda babisi abaturage babisi batigeze bamenya ibya Yesu Kristo nabo nyagasani yagiye abamurikira erega bari abahanuzi twasomye bari amazina yose ntibari barabatijwe yego bari bafite umuryango bakomokamo wa Israheli nawo wemeraga Imana ariko no muri the peuple paye bari baturanye nabo abantu babona bahabwaga ubutumwa ni hahandi birya ndo kuvuga ngo ubupagani ngo abapagani n'abapfumu n'abamisiyoneri babiteye kuko abamisiyoneri baje bafite umuco wabo bashaka kudutoza n'idini bashaka kudutoza bakoresha strategy yo gukora taburaraza baravuga ngo ntacyo dusanze mu yandi magambo na ya Mana y'i Rwanda basanze bavuze ko nta yari ihari mu by'ukuri ariko baribeshye kuri iyo ngingo baribeshye kuko basanze abanyarwanda bafite Imana bemera nanone bavuga ngo bayemeraga bate bari bafite izindi nzira zo kuyigeraho cyangwa abantu bakiganiraho ariko abanyarwanda bari basanzwe bafite n'abahanuzi babo abo ngabo bitwa abapfumu n'abaragura mu by'ukuri ni impano abantu bahabwa itajyanye n'uko wasenze cyane cyangwa se ko ari cyo wakoze iki gitangaza mu nyagasani abiguhe ni ntagiye nyagasani atigeze ashyira abahanuzi mu muryango kugira ngo babashe kubaho abahanuzi rero bakaba abantu bafite ubwenge bwihariye kuko nyine ni abantu kera tukiga filozofi bigeze kutubwira ngo nta kintu gishobora kukwinjiramo kitanyuze
muri sense eshanu nizo nzugi za roho Imana yaduhaye amaso amazuru umunwa amatwi umubiri n'ururimi ngo niki in intellectu sinizi prius ni sensu ngo nta kintu cyatwinjira muri roho kitanyuze muri izi ngingo eshanu ibi aya madirishya atanu Imana yaduhaye kuvuga ngo ushobora gukunda umuntu utarigera ubona bikunze gutangaza ariko ushobora kumukunda utaramubona ariko waramwumvise dore Kizito ukunda tugize Kizito benshi ntibigeze bamubona ariko urukundo rwarabamaze kubera ko baramwumvise ushobora gukunda umuntu utambutse mu nzira utanagize utanabonye neza unanasinzirije ariko waho yisize nk'agaparufu kumva karagukweza ayo mazuru agatsindwa n'Imana umuntu akakwinjira amanyuze mu mazuru n'ukuri kw'Imana ushobora gukunda ikintu kubera ko wacyumvise n'ururimi ibintu ko biryoshyira niyo waba ufunze amaso niyo waba ugize ibintu biraryoshye ururimi rukakwemforoma cyangwa se umuntu akagukora ku mubiri yitambukira muri bise ukumva aho yagukoze harasigaye hari abantu bajya bavuga ngo baramukije perezida cyangwa baramukije undi muntu banga cyangwa se baramukije papa ngo banga gukaraba hashira nk'induzi kubera ko ikiganza cyawo cyanyuze wambwira nk'abo Yesu yaramutsa kuko byasigaraga bimeze ndatekereza ko izo ngingo ubwazo nizo zisanzwe ziduha amakuru zikaduha ubumenyi ariko ubuhanuzi bunyura mu yindi nzira bwo ni inzira ya gatandatu bita intuition ushobora kwicara gutya wajya kumva wumvise ibintu utabonye utahumuriwe utateze amatwi utakoresheje ururimi cyangwa bitagukoze ukumva urabyumvise niyo nzira kenshi cyane nyagasani akoresha kugira ngo asobanure ari nayo mpamvu inzozi umuntu ataba yapanze zizajya kubona wiryamiye ukabona ikintu udasobanukiwe ukabona abantu utazi no gusobanura ari bande nyamara ukumva wumvise ubutumwa aho rero bari abahanuzi bitwa abapagani cyangwa abapfumu ni ukubitondera biterwa n'amaso asoma ibyo bavuze ariko ubigenze neza usanga bwari ubuhanuzi kandi buturutse ku Mana kereka yo haje nk'amaco y'inda abantu bakaragura gusa kugira ngo bibonere icyo barya none akagukubitira inzuzi akakubwira icyo ushaka kumva kugira ngo umuhe icyo ashaka umuhe iyo hene ariko abahanuzi nyabahanuzi n'ubu baracyahanura ushobora no guhura n'umuntu nzira akaguhanurira nta n'icyo agusaba bene uwo nguwo ntacyo agusa umenya ko ari ubuhanuzi nyabuhanuzi kandi biraba Imana irikora ntabwo ihagarikwa n'amadini Imana ntihagarikwa n'amasengesho abantu bamwe bakora nubwo abemera Imana bakagira umwanya wo gusenga baba biteguye neza kuba bakwakira ubwo buhanuzi rwose batavangiwe ariko si bo bonyine bahanurirwa bariya bahanuzi n'abapfumu b'abapagani uretse abanyamanyanga ariko rwose ni Imana ibakoresha ruswa ko ari yaturemye ikaduha izo nzira zo kumenya uko kuri nta n'ukuri nabisobanura ariko bimeze murakoze cyane padiri biragorana kubabaza kubera ko detaye mwabisobanuye neza ku buryo ibibazo byose umuntu aba yibaza aba yagiye abonamo igisubizo gusa nk'ubu hari ikibazo nari nateguye kubabaza kibazo niba Imana ishobora kunyuza ubuhanuzi ku bapfumu kubo bita abapfumu mu mwagisubije wenda akanona babazaho gatoya magayane na nyirabiyoro hari ibintu bahanuye ku Rwanda nabwo nabiriya mubona kuko cyane cyane ko magayane twanabibonye nubwo bibiliya igitubwira ko ubu tugomba kugenzura ubuhanuzi kandi ubuhanuzi buba bwo ari uko bwamaze kuba gusohora rero nka magayane hari ibyo yavuze nyirabiyoro hari ibyo bavuze ese nabo mubona ari Imana yabavugiyemo ijambo ni iryanyu padiri yego abahanuzi ba kera bo rero b'abahanuzi ba kinyarwanda nagiraga ngo mbavugiye nkurikije nk'uko bari abo muri Isiraheli bahanuraga bakurikije ko hariho Imana ya Isiraheli yavuganye na Musa bagahanura bakurikije uwo murongo n'ibyo Imana yasezeranyije abantu abahanuzi ba kinyarwanda barimo magayane na nyirabiyoro nabo bari bafite context bakoreramo iyo context nuko abanyarwanda muri kwa kwemera Imana yabo ariko bari bafite idini rishingiye ku nkingi ebyiri iyo izo nkingi ni ukubandwa no guterekera kubandwa ni byo byari idini mu by'ukuri nyadini byo kubandwa kubera ko uwo muco ni nyabingi ujya kumera nk'Imana cyangwa se intumwa y'Imana babaga bagomba kugirana umubano kugira ngo babeho igice cya kabiri cyari mu guterekera uwo ni umubano bagomba kugirana n'abakurambere idini ya kinyarwanda naho yari ishingiye kubana na nyabingi no kubana n'abakurambere nyabingi umeze nk'umuhuza w'abantu n'Imana noneho nako no guterekera mbese guterekera abazimu ni abacu umunyarwanda ntiyashoboraga kubaho adafitanye umubano mwiza n'abo bombi noneho rero abahanuzi bazaga guta abahanuzi b'abakinyarwanda bari nk'abasasaridoti mu by'ukuri bari nk'abasasaridoti bafasha abaturage muri ibyo byombi bafite ikintu bagamije nk'uko dusenga tugamije ubugingo bw'iteka tugamije ijuru kubana na Yesu mu ijuru nabo hari ikintu basabaga bo ntibarengaga hakurya y'imva
ntibajyaga hakurya y'imva bagumaga ku isi ariko bagasaba impagarike n'ubugingo kuri iyi si. Noneho abahanuzi bakaza rero cyane cyane abaragura wajyaga kuraguza se ushaka kumenya iki, washaka kumenya niba ufite impagarike, waba ufite ibyago hagati aho ngaho cyangwa impagarike yawe itameze neza, uri kubona uri mu mucuri ugahanuza kugira ngo bakubwire niba uzaramba, niba uzabyara ukororoka, niba uzatunga uzagira ubutunzi ugatunganirwa. Nicyo Abanyarwanda bahanuzaga nta kindi, baguhanuraga bakubwira ko rwose uzaramba, nta ndwara izaguhitana cyangwa se izaguhitana cyangwa se wakomerejwe, bakubwira ko uzabyara kuko ubugumba ni ikibazo gikomeye cyane, nubwo wababwira ngo muzaramba ariko nta kuramba kutagira gupfa. Impagarike ni biriya bitatu mu by'ukuri umunyarwanda bagaharanira, nta kuramba kutagira gupfa, none ukabagomba rero kuba wabyara ukanororoka, ari umugisha cyane. Niyo mpamvu guhambanwa ikara no kuvuga kuba kuba warabayeho ntubyare ari ishyano. Yego biranabaza n'ababyeyi n'ubu turabizi, ariko urabona nko kwakira kwiha Imana, ubuzima bwo kwiha Imana cyera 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 byari bigoranye cyane. Umwana wanjye ntazabyara, apfa ari umupadiri atarabyaye, apfa ari umubikira, byari nko gucibwa mu muryango kubera kutazabyara ngo wororoke. Hari igihe twajyaga tuvuga ngo abapadiri bagiye gushyingura bene babo n'ababikira, ubona ba bagose babariho aribo bafite isano yo kugira ngo barebe ko nta ujugunya mwekana. Reka tubyihorere ibyo ngibyo, ikara ryazimye ngo kubera ko umuzimu utarabyaye yabaga ari nk'umugwagasi ngo yarateraga kamera abantu nabi, kubera ko hari ibyishimo atagezeho azimye ngo baramwitonderaga. Rero ubu ngubu niyo mpamvu bamushyiragaho amakara yazimye kugira ngo agende azime, noneho ntazagaruke gutunganirwa. Rero naho ngaho bariya rero byagenze gute bariya bahanuzi kugira ngo bahanure? Nyirabiyoro nta nubwo ari umunyarwanda kazi, yari umutanzaniya kazi, yari umunyakaragwe kazi. Noneho ni Rwabugiri wamuhamagaye mu bihe bikomeye, ngo azamuhanurire amuragurire mu yandi magambo. Ubwo mu gihe cya Rwabugiri n'umuntu wakundaga kurwana yagura igihugu, ariko yari n'umuhanga. Umuntu burya wagura igihugu nyine aba ari n'umuhanga. Yabonaga ibibazo bishobora kuza, yabonaga iwe bitoroshye kubera competition du pouvoir yari irimo yari iriwe. Nyirabiyoro rero yaraje aje kumuhanurira, ahanurira Rwabugiri bwa mbere ahantu yari afite ikibazo kuko ijwi ryari ryaramunaniye. Ijwi ryari ryaramunaniye amubwira uko azaritsinda atsinze Nkundiye wa Kabego. Aho ngaho iyo nkuru ndayikunda cyane kuko hari ikiganiro nigeze kuyikuraho, kuko yatsinze Nkundiye koko aramutsinda, ariko barangije bajyana nako yatsinze Kabego. Kabego amutsinze aramushahura, arangije ajyana umuhungu we witwa Nkundiye amujyana i Nyanza. Noneho amugejeje i Nyanza abatutsi nyine b'ibwami bakajya batarama batarambika n'agahungu naho kajyamo kari gafite nk'imyaka 18 karitaragaza kakubita ikivugo, barangije umututsi aramusuzugura aramubwira ariko se washyano we, wowe urivuga hano i Nyanza wivuga nk'iki? Umwana biramubabaza ati kubera iki zubivuze? Ati nge si n'umugabo nk'abandi koko. Nuko Nkundiye ndavuga umututsi kuko ntabwo ari by'ivangura ry'amoko, niko byari bimeze i Nyanza, ndavuga aba banyacyubahiro bari bahari. Asuzugura kari agahungu arakabwira ati nta mugabo kurimo. Umwana atega amatwi kubera iki ntabwo umugabo? Aramubwira ngo none ngo waba umugabo ugahakanwa n'amabya ya so? Umwana ayoberwa icyo bishaka kuvuga, arabaza amenya ko bashaguye se, noneho bashyira kuri Karinga. Iyo Karinga rero niyo yari ari gutaramira. Iryo joro uriya mwana witwa Nkundiye yaramenye aratoroka aragenda, ashyitse ku ijwi yoruganiza resistance u Rwanda rwongeye gufatishwa. Rwaherutse kubifata ku gihe cya Kigeri Rwabugiri, ariko nyuma ntibongeye bigenze bityo. Ubwo nari ntandukire gatoya. Nyirabiyoro rero yamuhanuriye gutsinda ijwi, kandi kuko yari aritsinze nubwo Nkundi yaje kuorganiza resistance ntibongera kurisubirana. Ariko cyane cyane yamuhanuriye intambara yo ku Rucunshu. Intambara yo ku Rucunshu kandi yari ivuye mu bana be. Rwabugiri amaze gupfa hari habaye ibintu bikomeye, hari amatiku cyane akomeye, si nirwo nyatindamo. Noneho bituma agena umwami witwa Rutarindwa amugena, ariko nyina yarapfuye, yarishwe baramwiciye, umwami yaramwicishije. Noneho amutsindira umugabekazi utari nyina witwaga Kanjogera, kandi amumutsindira nawe afite umwana w'umuhungu. Ibindi sinakorwa mbijya muko bawe Kanjogera n'abasaza be baje kuorganiza bakica Rutarindwa, ariko noneho Musinga agafata ingoma. Ariko igitangaje ni abantu bahashiriye. Nta kintu uhoraho Imana akora atabanje kubwirira abagaragu b'abahanuzi ko ibintu bigiye gucika. Rwabugiri yagombye kubwirwa na Nyirabiyoro ko iwe bizacika. Yaba mwari muzi amateka yo ku Rucunshu, ingaruka afite ku Rwanda n'uyu munsi. Abantu bahapfiye icyo gihe n'inzangano zateye hagati y'Abanyiginya n'Abega, na n'ubu zigikurura na zikidukoraho na n'ubu muri iki gihe. Ntacyo uhoraho Imana akora atabanje kubinyuza ku bagaragu b'abahanuzi icyo gihe yakoresheje Nyirabiyoro. Nyirabiyoro si ibyo yavuze gusa,
yamuhanuriye ibyo umwaduko w'abazungu nabyo cyari ikintu gikomeye cyane uko abo babantu kubazaza mu Rwanda uko bizagenda yamuhanuriye uko ubwami buzavanwaho na Repubulika nyangufi akazasimbura abanyiginya nyangufi bavugaga ni Kayibanda yamuraguriye uko rukara rw'igisunzu rugenda ruseta ikirenge azica nyangufi ubone Habyarimana wagomba gukorera ku budeta yahanuye ibintu bikomeye naho uwitwa anahanura wumve anahanura ukuntu uriya rukara rw'igisunzu rugenda ruseta ikirenge umunsi yishwe ngo aguye mu mibyuko amaraso azasesekara mu Rwanda ibyo ni byo 1994 ibyo byose twarabibonye uwo muntu wavuga ko adaturuka ku mana gute yaba yarafite izihe nyungu zindi zituma duhanura ibintu bikomeye kuri iyi Magayane nawe yakomeje arahanura Magayane we n'uwavuba abantu baramubonye muri 1980 yafunganywe na barizinde akajya hanura nabane nigeze no kuganira n'umuntu wamubonye n'amaso ye baganiriye nawe yahanuriye no musaza w'inshuti yanjye dore aba mu mugi duturanye hano witwa Ruwa yaramubwiye ngo azapfa ari imbwa yangara ngo azagwa ku gasi none dore aguhirwa yangara noneho nawe yahanuye ibizakurikiraho n'ukuntu barwabujindiri rujya ruhage bizagenda nzinirwa ninjira mu buhanuzi bwabo icyo navugaga gusa nuko bari abantu nta mpamvu yo kubasuzugura nanone tugomba gusoma ubuhanuzi twitonze kubera ko ubuhanuzi bukoresha imvugo isa n'ihishe ku buryo abantu bashaka kuyisoma nabi wenda bakibeshya ariko mu by'ukuri nibyo bahanura biba bigaragara n'abakera ntabwo bavugaga imvugo umuntu wese yahita yumva n'abakera bakoreshaga imvugo shusho abantu bakagomba kubushushoza kuko sirangaje isanzwe kubishushoza ngo bumve icyo bigomba icyo bisobanura niyo mpamvu ubuhanuzi butavugwa n'abantu bose budasobanurwa n'abantu bose hagomba kugira abitonda bakamenya ayo magambo icyo asobanura bakamenya context yavuzwemo nuko rero bariya warumbajijeho bombi ubuhanuzi bwabo nuko ikibazo cyabo nuko buri wese agenda bukwega yishyira ejo ngo bavuze ngo wabonye ko arabamuhanurira ko ngo yasaha kizabika igeze ku mutambiko ngo ari ngiye none ndavuga none ubwo rero hari igihe hazaba ari rugema ubundi hari undi iyo sake ariko hagati aho ngaho reka mpitana nakubazaho icyo kibazo nyine ubuhanuzi uko hari njya nkurikirana ibiganiro byanyu kenshi nkasanga harimo ubuhanuzi bwinshi namwe wenda muri abo bahanuzi noneho cyane cyane ko hari n'abavuze ko isake ari mwebwe Magayane noneho rero naje byaransekeje cyane nari ngenyera ko narasetse mbonye noneho no kuri profile yawe washyizeho isake hariya kubiganira ndabona noneho se padiri yemeye ko yabaye isake noneho nagira ngo wenda mutubwire ese mubona ibyavuzwe n'abahanuzi bose cyane cyane namwe uko mufite impano y'ubuhanuzi kandi muri umupadiri wasizwe ufite iyo mpano mubona ubuhanuzi bwavuzwe bihagaze bite muri iki gihe mu Rwanda mubibona mute yego ku buhanuzi bwanjye bwo ndabwemera cyane ariko n'ubuhanuzi bw'umwuga kuko umupadiri mufite ku buryo bubiri kubera batisimu no kubera ubupadiri bumva rwose iyo mpano yo kuba nahanura nkurikije nibura ijambo ry'Imana no kuba nagendera ku buhanuzi bw'abandi nkamenya agaciro kabwo nkunda ubuhanuzi cyane nkaha agaciro no nkabugeza no ku bandi njyewe ntabwo ndicara ngo Imana imbwire ngo genda buhamagare ngo ugire gutya ariko nyamara hari abandi bagomba kunyuraho hari abandi bagomba kubinyuzaho ngatega amatwi nkabyumva wenda nkabafasha kubona inzira yo kubinyuramo mbona niho nanjye mbonera ko ubwo buhanuzi butandikure kuko abahanuzi nakikijwe igihe cyose n'abahanuzi muri paruwasi zose nabayemo haba mu Rwanda nakikijwe n'abahanuzi ngitangira hari umudamu w'umuhanuzi nemera cyane watangiye ampanurira ndamwirukana rwose nari ngiye no kumufungira amasakaramentu habuze gatoni nkurira ibyo by'ubuhanuzi muri paruwasi nabyo byari navuze muri cya kiganiro ko twagiye maganaga bukeye ampanurira ibintu nkabenga ntangira ubwoba ngira ubwoba mbona ibintu ari kuvuga nibyo kandi atuje yacishije makeya kugeza igihe amuzi atari gusaba umupadiri we wowe wadutsute umupadiri uza abantu gusenga nari nambwiye ngo amasengesho ko yahagarike muri paruwasi yanjye urateza akaduruvayo umupadiri uza abantu gusenga n'uwayo yamaye n'ubisubiza irangoze ngakomeza nkihagararaho imbere ye ariko nasigaye njya kumva muti muranga ati ko se wa mugani umupadiri uza abantu gusenga ni muntu ki ndega amatwi ibyo yagiye ahanurira abandi ibyo yampanura ibyo yagize gute tumaranye imyaka 25 n'ubu uwamukoraho yaba nshaka rwose kuko nzi ko afitiye abandi akamaro kandi uwo mukecuru rwose yahanuriye abantu benshi abasabira bagakira ibyo yampanuriye ngiye byambayeho nkubwiye ibyo yampanuriye nyenda kuva mu Rwanda n'ubutumwa akeka ko mfite tutari tuzi icyo bisobanura wakumirwa ariko ntitubiganireho noneho warumbajije uti ibyo mu Rwanda bihagaze ikindi kiganiro
akora ikindi kiganiro ibyo mu Rwanda bihagaze gute biratangaje kubera ko mu Rwanda nge navuga ko nyagasana agomba kuba nubona ukuntu turirimba ku Israheli yatowe ntawe ubihakana ku Israheli yatowe yagize amateka yihariye yanyuze habi none dore n'igihugu gikomeye cyane wagira ngo n'u Rwanda rufite umuhamagaro wa Israheli kuko ubona hari ibintu byagiye bikorwa mu Rwanda ukabona nyagasana ararwitaho ku buryo bw'umwihariko ejo ndara umubyeyi wo muri Burundi w'umurundi kazi avuze ngo u Rwanda ikibazo cyarwo ni ukwambayikiriza atamenya ko kera ati ibintu mwahawe mwe ijoro ryabahaye uwabitwihera i Burundi twatera imbere kubarusha ntiyabivuze gutyo mu isengesho ariko yarabivuze mu by'ukuri urebye ukuntu abahanuzi bagiye bahanura ibintu bagateganya ku myaka myinshi cyane nyirabiyoro mu 1880 hari akavuga ibintu bizamuke imyaka ijana nyuma yaho nyamara tukarenga tukabigwamo tukarenga rwose uko yabivuze kandi abahanuzi bahanura kugira ngo abantu bisubireho niba hari ibyago byagombaga kubagwa nka kuri Yonasi yahanuriye Ninive umwami wa hagaciteka ngo bose bisubireho ibyago nyagasana kabihukuraho abahanuzi ndi bahanura gusa ngo baduha amakuru n'ibinyamakuru ngo ejo nimuzarimbuka ngo birangiriraho abari kugira ngo abantu bisubireho nyirabiyoro yaduhanuriye imyaka bizaba mu myaka ijana nyamara byose biva nk'uko yabivuze nta gihindutse ntibyabujije rucunshu kuba abantu baramarana ntibyabujije uko ubwami kurangara buvaho nyangufa bukuyeho ntibwabujije wa wundi bavugaga ngo rukara rugenda rukwega ikirenge gukuraho muri buriya buryo nyangufi ntibyabujije 1994 guteza intambara na jenoside abantu bagashira nibyo akagame nibyo akagame tuzabifatisha amaboko abiri kuko nabyo byarahanuwe ongeraho noneho ikintu kidasanzwe ko noneho ijuru ryohereza uwubashywe kurusha abandi akamanuka nk'uko yabonekeye Rurude hano mu Bufaransa nk'uko yabonekeye Fatima akaboneke muri Afurika yose akabonekera hari iwa harani wigeze wumva bamurikirwa muri Afurika akabonekera ikibeho ubutumwa bworoshye cyane nyabo mugiye kumarana ariko mwahindutse mu mutima mukareka ibyo bintu by'urwangano mukagerageza gukundana ibyo byironda koko mwubakiyeho kuko murabona bizabageza kuri hari icyo byatumariye se n'ubundi abantu barapfuye barashira n'ubu rero aho mbona bigeze hari ibintu byari byarahanuwe kuri Kagame ntabwo nirwa mbitindaho wenda twaza bikora ikiganiro cyihariye ko ubu butegetsi ubwabwo buzanangira umutima mu izina bari bahaye umuyobozi uzaza ngo rwabujindi rujya ndiruhaje urya karibwa na kataribwa yo mbisubiyemo ndavuga ndi kose n'ukabyarama tujya twumva cyangwa ntitwumva ejo bundi hadutse abantu bitwa ngo intwarane za Yezu na Mariya baravuga ati twe turahanurira perezida Paul Kagame abakecuru b'abaturage baragenda turajya kuri perezidansi abantu banze kutwumva twe turajyayo kuko iki gihugu ntigishobora kuyoborwa n'abapfumu n'abaruzi ngo kizagira amahoro barabafunze uwo nguwo bari bagiye guhanurira yanze kubatega amatwi baragira nkabona rero ubuhanuzi ijuru riradukunda ijuru rikunda u Rwanda kubera ko ntekereza ko u Rwanda rufite misiyo ngo ntabwo Imana ikunda inkunda gutyo gusa njyenyine ku giti cyanjye ngo impe privilege zidasanzwe ni uko ibibona hari icyo namarira umuryango hakurya umubyeyi agira gutya ndareba ukuntu nizi wacu kubera ko ababyeyi bari papa yari amaze gukena niko nabyita adashobora kurihira abana bose ariko ugahitamo umwe ukamutangaho byose abandi bakarya ubusa abandi bakizirika umukanda uvuga uti uyu azatunga umuryango ndetse ko ntacyo mbumariye muri iki gihe bihangane nta kundi ariko famiye zose nuko zagiye zibigenza bagahitamo umwana umwe abandi bakamwinigira mu yandi magambo ubona ijuru risa n'iryini gihe u Rwanda rwose rikaduha avantage zidaha abandi muri Afurika kugira hari ngo tuzagire ubutumwa twazaha amahanga twazatuma kizitara indirimbo abiririmbamo ngo kibeho mu rwa w'umwamikazi Afurika yose nizi kuririmbe isi yose ivoma i Rwanda icyo yari yarabuze mu bantu isi yose ivoma iwacu nibyo agenda abisikanya ku gitero no ibyo yari yarabuze mu bantu agahamagara Asia agahamagara Oceania agahamagara Uburayi ngo nibaze baririmbira ikibeho isi yose ivoma i Rwanda icyo yari yarabuze mu bantu ukabona iyi avantage tuyifite ariko nyamara ubuhanuzi bwose bugendana na leta turashira iyi regime ya Paul Kagame yari yavuze ngo izavaho mu bufindo ntabwo nigeze mvuga abahanuzi b'abanyamahanga n'umuhanuzi witwa Ian Ndorovu ujya uhanura ibintu bikaba wahanuriye urupfu rwa Kizito uko njye narusomye wahanuye ibizakurikira urwo rupfu rwa Kizito uko rejimi ishobora gusenyuka igahita byose bikagenda bibara leta nkaba mbona rero warumaje ngo bihagaze bite ubutegetsi bwo bwararangiye ibyo byo ntane ubutegetsi buriho bwararangiye byararangiye nta nubwo bizasubira inyuma byararangiye umuntu agiye mu bufindo nta sasa urivuze
nawe yari yarihanuriye buryo abantu bari muri uriya mwanya yari mubona n'abaye perezida muzamenye ko zandi umuhanuzi mujye mwitondera ibyo navuze ariko kandi si njyewe n'undi wese na Kagame yari muri iriya ntebe hari igihe avuga amagambo akomeye cyane guhanuza kuko aba bifite ububaji burya umutware aba ari n'umusaseridoti cyarimwe byanze bikunze avuga ngo uzankura wazaturukayo azaturuka muri demokarasi sazi ko yayinize yarangije azaturuka mu ntambara sazi ko gutega igitero cya gisirikare kamutsinda bigoye azaturuka mu ijwi azaturuka mu kuzima azaturuka yibeshya ku kintu kimwe gusa yibeshya ko ari umugenga w'ibihe n'amateka ukiriho ukirebera abantu be yibeshya mu kwica Kizito atazi uwakoze uriya nawe ni umuhanuzi njye nkeka ko ari umuhanuzi wa nyuma w'iriya regime baciye no mu ijambo banza kwivuga bijya ari ikintu Imana idakunda ko abategetsi umutegetsi wo mu Rwanda iyo atangiye kwivuga ko ibyo biba byarangiye kenshi nibutse na Habyarimana nawe yigeze kwivuga ngo ndi ikinani cyananiye abagome n'abagambanyi nawe ntibyamukurikiye neza na biriya rero nta nubwo ari mu Rwanda gusa no mu mahanga dukikije kera ndabwira abategetsi b'u Rwanda n'abategetsi b'u Burundi by'umwihariko ko njya mbyitiranya mbona turi bamwe iyo umuntu ari umutegetsi agatangira kwivuga y'ibisigo yihana amatitre yihana n'amanota menshi cyane kenshi cyane yibagirwa umwanya arimo ababaye Imana mu by'ukuri ababaye ikigirwamana bibaye ikigirwamana Imana irakumanura atari ukwikwanze ariko igukiza abantu kuko uba watandukire wavuye mu mwanya wawe no kubyitondera ndabibwira abategetsi b'ubu ngubu ngo nyabune kwiha amatitire tujye tubyitondera uko uzamuka hejuru wicishe bugufi kurushaho n'Imana izagukomereza umugisha kandi ugakomeza no gufasha abantu nawe twatangiye kwivuga ngo ndi kinini cyane n'abagome n'abagambanyi tujye kuvuga ngo ntawankoraho ndi igitangaza cyane batangiye gufata amatitire maremare cyane amatitire akwiha Imana ububaye ikigirwamana kubera ko n'umwanya wari usanzwe mu bwawe usa naho kugize ikigirwamana iyo byakiriye ukigira cyo ubutegetsi bwawe waburangiye busanzwe nuko bameze Padiri rero muri gahunda zanyu harimo kwiyamamariza cyangwa kuziyamamariza kuba kuyobora igihugu cy'u Rwanda ese umunsi Imana izabaha inkoni y'ubushumba inkoni yo kuyobora igihugu ese ko wenda mu kanya mwakomoje kuba rozi n'abapfumu cyane cyane ko mu Rwanda koko ntago ari mwe mwenyine numvanye ijambo ko mu Rwanda ruyobowe n'abapfumu kuko nigeze no kubyumva nkiri mu Rwanda koko ko abayobozi b'igihugu bajya mu bapfumu ese mwumva umwanya muzaha aba ubuhanuzi mu Rwanda ndetse niba bari abapfumu n'abarozi bose mubateganyiriza iki umva ubundi kugira ngo ubutegetsi buyoborwe neza muri demokarasi ni reka tubyite dutyo hari ibintu abantu batandukanya iyobokamana no kuyobora igihugu iyo kandi ukagira ubwigenge busesuye abantu bakajya mu idini bashaka bakubahiriza inshingano z'idini uko bashaka nta kundi njyewe ko nkemera gusa ko umuyobozi w'igihugu watoranyijwe n'abaturage nawe ataza adafite iyobokamana rye ariko iyobokamana rye rikaba ari nka nabyita ngo ukize iyo ubonye amatara yaka ubundi utekereza aho izo ngufu zituruka hari generateri iri ahantu cyangwa hari urutindo ruri ahantu havomwa izo ngufu umuyobozi burya ntagagera ku mwanya wo kuyobora igihugu adafite ahavoma ingufu izo ngufu rero zishobora guturuka mu idini cyane cyane njye niko mbyumva guturuka mu idini ryanjye nabayemo mu by'ukuri mu iyobokamana muri rusange iyobokamana reka mvuge iyobokamana iyobokamana mbona ryafasha abategetsi kutihambira ku by'isi cyangwa bigira ibitangaza kumenya ko hari umugenga w'ibihe n'amateka ukugenga nawe bituma umenya umwanya wicayemo ntiwigira ikigirwamana impamvu mbivuga irakomeye nuko abami b'i Roma bari n'Imana icyarimwe bari de Dieu niko babafataga abategetsi bose iyo bava bakagera bumva hari ubushabasha butatu bumva ari de Dieu ari de divinité nibura bumva ari Imana ariko uzo muntu uvuga ngo wowe pfa akamwica wowe baho akabaho wewe wari umukene ndakuzamuye kugeza ministre w'intebe dore nk'uwo ejo ndari genda za kugira ministre w'intebe bikaba birarangiye furora akaba ari ministre w'intebe abategetsi bahawe turi furora ku bisekana yashoboka cyane rwose ntabwo nabitse ubwo byanshimishije ubwo ngo abasaba no bari abategetsi bafite ububasha butagira limite
buteye ubwoba nubwo amategeko aba ariho ariko muri Afurika buryo umuyobozi ubasha kandi kugira limite aba ari hejuru y'amategeko mu by'ukuri kandi abaturage niko babishaka bashaka umutegetsi umeze utyo w'ikigirwamana yabizemeye rero nawe kandi noneho kabugirwamana akabukoresha mu kugira nabi baba babonye akaga kaba kababayo ni nk'abami b'Isiraheli Imana yababwaga ati mugiye kumubona ariko azabakubita azabacyamura azabambura ibyanyu nuko uvuga ngo abategetsi bari muri rura rwego tentation iba ari ndende cyane igishuko kiba ari kirekire cy'uko bemera kuba divinite nk'abiroma ubwo rero nkaba numva iyo bokamana nicyo kintu cyonyine gishobora kubabuza kuba gutyo n'abantu bo abantu abaturage bo basimbagiza umutware wabo cyane cyane bafite akantu gato bamukundira bahita bamugira ikigirwamana ako kanya rwose bagashyira ku mugongo nawe rero bagashyikirwa yashyikirwa noneho bagatangira kubica nkabona iyo bokamana rwose ari ikintu umukuru w'igihugu utagira iyo bokamana udafite ikintu yemera ni danger ateye ubwoba noneho nkaba numva ari ubuhanuzi kuri njyewe nabwubahiriza cyane atari ukuvuga ngo umuhanuzi yavuze ndakurikiza nagira gute umuyobozi agomba gushishoza kumva amajwi y'abahanuzi cyane cyane ko ijwi ry'abahanuzi risaba kuryenteripureta risaba kumva ngo Imana irashaka iradushaka wiki kugira ngo igihugu kigire amahoro kugira ngo abaturage bagire amahoro ariko rwose iby'ubuhanuzi njye nabiteza imbere cyane cyane ko byajyana no kwisanzura abantu bakivugira icyo batekereza atari abo umwiyobokamana gusa n'abanyamakuru n'abandi mutanavuga rumwe bakivugira ibyo batekereza bapfa kubahiriza amategeko ntibateze akaduruvayo gusa gutyo gusa ko kugira ngo abantu basubiranemo abantu babura amahoro babura umutekano bakubahiriza amategeko y'igihugu ariko rwose ibyerekeye amadini nabyubaha ndetse ntekereza ko hari ikintu gikomeye njye ntekereza nkurikije uko nabaye umupadiri n'uko nabonye bakora nkurikije abapasiteri twabonanye tugakorana nkurikije ibyo nabonye muri aya mahanga abayobozi b'amadini baramutse batwemereye bagombye no kuba abakozi ba leta ahantu ni ukuvuga ko leta yagombye kubashyigikira ikabahemba kuko umurimo bakora ni uwo gufasha abaturage aho kugira ngo abantu b'abapadiri bakene bishwe n'ubukene bahinduka abasabirizi abapasiteri bahinduka abambuzi bajye bacurika abantu kugira ngo babambure babonye amaturo leta yagombye kubatera inkunga mu butumwa bakora nibura ntibabura icyo kurya n'icyo kwambara noneho bagakora ubutumwa bwabo rwose numva leta y'iwacu yagombye gutera intambwe mu Bubiligi niko bigenda mu Budage niko bigenda si uko bakize cyane kuko mu Bufaransa bakize nk'abo kandi bo ntibabikora nubwo hari ibyo baborohereza no mu Bufaransa ikintu boroherezaho abihaye Imana nta misoro babaka icyo rero ni kinini nacyo cyane nta bisoro dutanga hano urumva leta zose zigira ukuntu zifasha abavuga butumwa abakozi b'Imana kugira ngo babashe gukora ubwo butumwa aho kubananiza nko mu Rwanda rero gutangira ubacamanza utangira ubacamasoro utangira ugire gute numva ndamutse ndi muri leta ndi mu bafata ibyemezo cyangwa ari ufata icyanyuma baba bagize amahirwe abakozi b'Imana kuko abakozi b'Imana ni abashyigikira abakozi b'Imana ngakora ku buryo leta yabaho ubushobozi ishobora kuba nabo bemera kuko n'igihe babwanga nabo bemera kugira ngo babashe gukora ubutumwa bw'Imana batagombye gusabiriza batagombye kwiba batagombye gutirisha mbese baba abantu b'intangarugero bafasha urubyiruko bafasha amashuri kiriziya zigomba gushyigikirwa n'amadini n'amatorero ngayo nguko nuko mbyumva kandi mbigezeho nabikora ndumva hashaka kuzabaho na minisiteri noneho ijyanye n'iby'Imana n'abakozi b'Imana n'iyobokamana niko mbyumva wenda sinzi niba ari minisiteri y'umuco yabikora cyangwa niba hari minisiteri yindi mwazashyiraho ako ngako wenda nako nari ndimo kwibaza ikindi kibazo nibazaga nshobora kubabaza ni ikibazo cy'amatsiko mu minsi ishize nabonye kuri social media abantu bakunda guterana amagambo bamwe bakabatuka cyane cyane biturutse ku byo mwatangaje ko umukuru w'igihugu Paul Kagame ashobora kuba atakiriho kandi muvuga ko mufitiye ibimenyetso nange hari akantu kamwe gasa nk'akantangaje naravuze politike ko uko bayikora ubundi abantu bari uba mu Rwanda singira icyo mbavugaho kuko abantu bo mu Rwanda iyo uvuze nyine baguca umutwe ariko nk'abantu bari hanze muri opposition ko ikintu objective bose abantu bafite ari imwe ari ukureba uburyo bakuraho ubutegetsi bukandamije umuturage bumwica nibajije impamvu aho kugira ngo barebe Kigali cyane ari wowe bahise batera amabuye ndetse bakavuga byinshi n'ibinyamakuru ukabona byabaye ibintu byo gushaka gusebanya ahubwo bagombye kubifasha bagushyigikira mu buryo ushobora cyane cyane ko muri iyi minsi mbona ari wowe nkurikije uko Kigali bita abantu bo muri opposition
ari wowe mwanzi uri ku murongo wa mbere nimero ya mbere y'umwanzi kuko waraba tigishije muri iyi minsi nekereza ko badasinzira barara bakora plan y'ukuntu bakugeza i Kigali niko mitekereza ibyo rero ndibaza ko abo bantu bagutera amabuye ndetse n'ababonye harimo n'abantu badatinya gukora za attaque personnelle ari byo nagaye ngiyewe ubundi umuntu niyo utamukunze ushobora kuba professionnelle ukavuga ibintu bijyanye niwinjire mu buzima bwe bwa privé ubuzima bwe sinzi ukuntu navuga mu kinyarwanda ko kwinjira mu buzima bw'umuntu ngiye mbona ahubwo kenshi ari wowe urimo kwitesha agaciro iyo utangiye kwinjira mu buzima bw'umuntu utari kuvuga ibintu byubaka ubwo abantu nk'abo ngabo mbese ikibazo kindi nibaza ntago mushaka igiye musaba mwabaye president kuba mwabagirira inzika mukabihimuraho noneho ikibazo cy'ubuhunzi kikazakomeza na none eternel roma nkuko mbona mu Rwanda bitajya bicika ijambo nirya icyo kibazo rwose ni ikibazo cyiza cyane ariko ndagisubiza ngendeye kuri ku ngingo ebyiri principe ebyiri iya mbere nivuga ngo tout pouvoir attire l'opposition tout pouvoir attire l'opposition uvuga ko iyo hagize umuntu ugira agace k'ubutegetsi abona hahita haboneka abatabona ibintu kimwe nabo icya kabiri nyine gituruka no kuri icyo nuko ukuri k'umunyapolitiki ni 51% ku ijana muri iki gihe niyo mibare 51% ku ijana habasigaye 49% iyo ni opposition ubutegetsi bufunksiona neza nuko byagombye kugenda tout pouvoir attire l'opposition bishaka kuvuga iki iyo umuntu muri ibi byo guharanira igihugu abantu babibona kimwe kubera impano bafite kuko burya igihugu kiyoborwa ni nka kuri twavugaga impano za roho mutagatifu zirimo n'ubuhanuzi no kuyobora biterwa n'impano yagushyizemo imana yagushyizemo muri groupe yanjye harimo umwana w'umukobwa uje uvuga ngo we abaye umukuru w'igihugu cyangwa se ntawe n'umukuru w'igihugu akabasha kwinjira mu butegetsi ngo yasaba ministeri de la sante ngo kugira ngo yubake materinite mu gihugu cyose akabisobanura akavuga ahantu yari atuye iwabo muri hafi y'ihanika ko abagore bahoraga babizarira munsi y'iwabo akumva akiri umwana bagongera babyariye mu nzira noneho bikamutera akababaro cyane akavuga ati kuki nta materinite zihari koko arabikurana ubu rero we rero nagera ku butegetsi kandi koko abantu babigezeho iyo ministeri bayimuha akubaka mu wenda mu gihe cy'imyaka itanu akubaka za materinite nk'uko abitekereza ariko igihugu ntigitungwa na materinite gusa iyo hatabayeho alternance hagombye kuboneka none uvuga ati ngiye mbayeho nakubaka amashuri gusa nayo mashuri akayubaka ntabwo azayajyana n'abanyarwanda bayubakiye bikaba rero bishaka kuvuga ko opposition ni ingenzi mu gihugu kubera ko icy'ingenzi ni uko habaho alternance ngewe ingabire mfite kuri ndi kubivuga ngo ngewe ni ko nzateza abihaye imana imbere abakozi b'imana mbashyigikire ibyo nabimaze imyaka 30 abantu barambirwa wasanga umutungo w'igihugu wose wagiye mu bihaye imana bakavuga bati dore hari ibindi bibagiwe ni ngombwa kumaraho imyaka 5 wakabye ukamara imyaka 10 ukagenda hakaza undi ufite indi mpano nawe kubaka uruhande rwibagiranye ibyo rero biza kuri biriya twavugaga ngo iyo ugeze ku butegetsi watowe mu buryo bwa demokarasi bagutora 60 iyo bagutoye 51 uba watsinze ariko abasigaye 49 bumva bayobora ibintu ukundi abo rero barasakuza cyane ni nabo bumvikana babandi 51 bagutoye uri gukora ibyo bashaka baranicecekera kuko bo nta kibazo baba bafite hakumvikana amajwi yabo mutavuga rumwe ati biriya ari gukora si ibyo ngiye nagombye kubikora gutya abo ngabo rero ugiye kubarimbura wabamara ariko bamaze waba wibeshye kuko bari mu murimo wabo wa opozisiyo bapfa kubahiriza amategeko gusa mu gihugu ntibarengere ngo bajye kwangiza ibyo abandi cyangwa bica amategeko amategeko ni ingenzi mu gihugu niho bavugira hari kuri attaque personnelle nabyo bigira amategeko abihana umuntu ntiyemere kuvuga ibintu byo aribyo byose biriya ndabivuga kuri Kagame ariko nzaho ngarukira kuko nta wandega ngo navuze umuntu yapfuye kuko nzi icyo itegeko rivuga ndavuga niba Kagame wavuze ko yapfuye niba ari muzima ntiyerekane biraba birangiye nta n'ubundi rubanza rubaho bariya bantu kandi ngo navukoze icyaha nta cyaha kirimo na gusa kandi ni mu kazi kanjye kumwopoza ko kuvuga ko perezida tutamubona kandi yagombye kuboneka ntawampana abasakuza ntacyo nabatwara rwose ndamutse ndi umuyobozi bafite uburenganzira bariya 49 basigaye basakuza bakagira gute ahubwo nkagendega amatungo ibyo basakuza ibifite mwishingiro ibifite ishingiro kuko mwabikosoye ibingibi uko bari kuvuga ibingibi twabikosoye ariko kuvuga ngo ni ahantu umuntu kubera ko yanteye hejuru hari ibyo hari umugabo uherutse kuntu kiburusera ariko akavugamo n'ibintu biri byo akavuga ati ubundi umukuru w'igihugu ahandi baramushushanya bakamushushanya iyo bikiri aho nta kibazo ariko watangiye kubeshya ukavuga amagambo yateranye abantu ugatangira guharabika abantu b'ababyeyi aho ngabo batandukiriye ngo nimuvuga amagambo yagira ingaruka ku muryango uriya mugore ajya gusambana akana ubeshya aho ngaho amategeko abihanira
nuko rero rwose njyewe abantuka wabimpa ngo barebe uko demokarasi imeze mu gihugu ibyo se ahubwo ndagira ubwoba ko nazajya mu myigaragambyo abaturage bagiye mu myigaragambyo kandi ari New York nicyo kibazo dufite gusa bene bacu bazanzirika bakanta mu kivu ahari kuko njye numva igihe abaturage baba bababaye hari ibintu ubutegetsi ndimo butagenda neza numva najyana nawo mu myigaragambyo ibyo sinzi uko nzabigenza wenda bazajya banzirika singeyo cyangwa simbizi ariko rwose abankritika kandi bafite ishingiro bari kubahiriza amategeko abantu nta kibazo bashobora kugira mu gihugu rwose ndakubwiza ukuri ahubwo uramutse ushobora kubashyigikira ngo basakuze ministeri zikosora ibyo ziri kwica inteko ishinga amategeko ikosora ibiri gupfa byaba byiza kuko pozisiyo ifite agaciro kayo mu gihugu idasakuje ntimwamenye ibikwangirika ntimwamenye ibitari gutungana yisakuje igatongana igakora imyigaragambyo niho mumenye ibiri gukora niyo mpamvu ibihugu byateye imbere bitavuze imyigaragambyo kuko niyo mpamvu ibihugu byateye imbere perezida Dasarana abamushushanyije bamucuritse bahinduye amagambo bapfa kuba bari muri gahunda yo kubahiriza amategeko batagiye mu byaha kuko amategeko abisobanura neza atandukanye kiri icyaha n'ikitari cyo abantu bagiye mu byaha ubutabera barabakurikirana sinabo bakurikirana ibyo byo birumvikana njyewe rero ntagira ugira wagira ubwoba rwose nuko ntarabigeraho nyine ndamutse nabigezeho icyo kintu kitigeze kibaho nkabona ko umuntu ashobora gutuka umukuru w'igihugu kumutuka nikamujye kumutuka kumuvuga kamukritika ntibigire n'icyo bimutwara na busa rwose cyane pe ndabyemera ibyo Padiri ni byiza mbere y'uko dusoza ikiganiro cyacu nagira ngo mbabaze ikibazo n'ubundi mwari mumaze gusa n'abakivugaho ariko wenda sinzi niba hari icyo kuko mwatubwiye ubuhanuzi numvise mwarabukurikiranye guhera no kugabanyira biyoro niba hari icyo muzi ubuhanuzi buvuga kuri niba hari igihe ubuhunzi buzacika mu gihugu cyacu umunsi umwe cyangwa namwe gahunda niyo yaba imwe cyangwa ebyiri mwatugezaho mufite kugira ngo opposition ku buryo muzakorana na opposition n'uburyo muzacu ubuhunzi mu gihugu ndumva ari cyo kibazo cya nyuma murakoze murakoze cyane ikibazo cy'ubuhunzi ni ikibazo cyoroshye cyane ikibazo cyoroshye kugica iyo abantu barangije kugira uburenganzira mu gihugu cyabo bafite ubutegetsi butabirukaho butabahatira gusohoka mu gihugu cyabo ikibazo cy'ubuhunzi kiba cyarangiye ntibikuraho diaspora diaspora nk'uko nigeze kubivuga muri gahunda rwose njyewe numva ntekereza mu mutwe wanjye naganiriyeho n'abo dukorana diaspora twanayifavoriza cyane kubera ko iyo abantu bari mu bihugu bitoya nka kiriya cy'u Rwanda akanyoni katagurutse ntikamenye iyo bweze urubyiruko twarushishikariza twarwiyigishiriza tukarushyira ku isoko ry'umurimo mu mahanga kugira ngo bajye guhaha bajye guca inshuro hanze noneho bubake igihugu cyabo hari ibihugu bitunzwe n'andi gutyo ibyo byose ubuhunzi ibyo ni diaspora isanzwe nzima atari ingi bahinduriye izina ibyo byo kutwohereza abana b'abanyarwanda Israheli kugira ngo ikomere yohereje abantu ku isi hose bo bagiye no mu ntambara ariko boherejwe ku isi yose ikingeze nuko umunyarwanda aho ari hose aba yumva yakora umushinga mu gihugu cye akaza ntihagire umwirukaho ibyo byo rero kubica n'ejo bundi Kagame asimbuwe n'umuntu wubaha uburenganzira bw'ikiremwa muntu iby'ubuhunzi byaba birangiye kuri njyewe rero ndamutse mpawe kuyobora igihugu ubuhunzi bwacika uwo munsi banza ariyo dekere ya mbere yakorwa abashaka gutaha nimutahuke basuzuma uko ibibazo nyine byo kongera kwinstara impunzi bigenda ntugire ngo biba byoroshye nyine kubana n'abandi ibintu byabo byatwawe ariko ibyo ni ibintu bishoboka abantu bashobora kumvikana mu buryo bwa politiki no mu buryo bw'imibereho myiza y'abaturage abashaka batahuke kandi bafashwe kwiyinstara igisigaye ushaka kujya no hanze kuba yo afashwe mbona ibyo ari byose izi ntambara n'ikintu zamariye abanyarwanda kubasha kujya hanze abanyarwanda n'abantu bihambiraga ku gihugu cyabo mbese bari bazi ko ari u Rwanda gusa gihugu ariko uzi ukuntu kera dusuzugura abantu bavuga igiswahili ngaya se uri ibyo igiswahili no kujya hanze wumvaga ari ukujya ngo gutema ibiti cyangwa ngo wumvaga ari ibintu bisuzuguritse cyane kujya mu bihugu by'i Burayi no muri Amerika abantu benshi babipingaga abanyeshuri bazakwiga mu Bubiligi ariko icya mbere ni uko babanomaga muri minisiteri gukoramo batararangiza n'amasomo agatangira no kubahemba yarangizaga amasomo uyu munsi ejo akaba yafashe indege isubiri nayo buriya twari dufite ibihugu bitwakira bitanasabye viza abanyarwanda bashaka kujya mu Budage bakoresheje pasiporo gusa bakigendera ibyo ntitwabimenye byahagaze ejo bundi 1998 hari iniyo europeyeni itangiye kwifunga ntibigeze babimenya baragendaga bagahita bitahira iwabo bakumva bataba hanze niko twari tumeze izi ntambara rero ntizibura icyo zisiga intambara ya mbere n'iya kabiri y'isi yose byatumye bakora indege itambuka Atlantika bagiye kurwana ariko tuba tubonye n'ubushobozi bwo kugenda n'ibinyi byadufunguye umutwe bituma abanyarwanda bacanye ku maso bashobora kwiyadabuta mu bindi bihugu bakiga imashini bakiga iswahili basuzuguraga bakiga izindi ndimi bakabaho ubu rero ku buryo numva kuri icyo kibazo cy'ubuhungiro rwose cy'ubuhunzi ikibazo cy'ubuhunzi ni ikibazo politiki
ini simple volonté politique aba umuyobozi abayobozi leta yashaka kubuca ibuca nk'akanya ari bihundi nje bitagira impunzi u Rwanda no bizaza ubutegetsi buvuyeho butabuti budashaka abanzi imbere mu bana babwo ikibazo cy'impunzi cyabakiranye ni ikibazo cyoroshye cyane ngewe ndamutse ntowe iyo dekre ya mbere niyo yo guca ubuhunzi bya birangiye ushaka gutagata ushaka kujya gukora hanze agashyigikirwa nta kibazo cy'ubuhunzi cyakongera kubaho ndakubwiza ukuri kandi Murakoze cyane Padri Nahimana ni by'agaciro kanini mutugejejeho ibintu byinshi hari byinshi twungutse kandi ndumva dufite byinshi tuzakomeza kuganiraho no mu minsi izaza nzongera mbatumire murakoze cyane nagira ngo turangize dushyira mu maboko mu biganza by'Imana abapolitisiye bari mu Rwanda bari mu kaga ndetse n'abanyarwanda basenyerwa n'abandi bose bafite ibibazo muri iyi minsi nagira ngo tubashyire imbere y'Imana na Rusesa bagina uri mu kaga muri iyi minsi nago twakwibagirwa abicwa imiryango yabo nago njya nibagirwa mama Kizito kandi hari n'undi muvandimwe wacu Ben Rutabana nawe waburiwe irengero abantu nkabo bose bari mu kaga nagira ngo tubashyire imbere y'Imana mwabasengera padiri imbere yuko dusoza ikiganiro urakoze agasana Imana yacu waduhaye aka kanya ko kuganira tuvuga ibyiza tuvuga ibyubaka dutekereza amahoro n'iterambere ry'igihugu cyacu none muri kano kanya nk'uko muvandimwe Flora byifuje tugutuye igihugu cyacu na karere kacu ariko by'umwihariko tugutuye abari mu kaga tugutuye impunzi zitabasha kuba koze ibyifuza mu nkambi mu mashyamba aho zikiribwa n'ibisimba aho zikicwa n'inzara tugutuye abari mu gihugu ariko barenganywa bari mu karengane gakomeye cyane ababuzwa gukora imirimo yabo abamburwa ibyabo abafungwa bazira ubusa abicwa bazira ubusa tugutuye by'umwihariko umuvandimwe wacu twabanye hano mu mahanga twaganiriye twasangiye Rusesa bagina uburi mu bihe bikomeye mube hafi roho wa mutera imbaraga ahagarare kukuri kandi ahanuri aho ari ntiyapfuye aracyahumeka tuzi ko ari mu bihe bikomeye bimugoye tuzi ubwoba yagiraga bwo kubonana n'abari abantu kandi bakora ibyaha bikomeye ariko umunyamara ari mu maboko yabo nyagasani umumenye ni umugaragu wawe umuhe kuba intwari umuhe guhagarara kigabo umuhe guhagarara kukuri yari umurideri akomeza umurideri naho ari tugutuye abapfakazi bose tugutuye imfubyi n'imfusha tugutuye ababuze abana babo bose bari muri umubyeyi wa Kizito Mihigo twizera kukomeje kumukomeza kandi ukamuha kugira ishema mu byago kuko yabyaye intwari n'umutagatifu ukomeje kudusabira no kugeza byinshi ku Rwanda tugutuye abayobozi b'igihugu cyane cyane umuryango w'uwayoboraga u Rwanda Perezida Paul Kagame bagomba kuba bari mu bihe batabasha kuvuga ubu no kwisobanura ariko bari mu bihe bitoroshye ubaho ubushishozi bamenye ko inyungu z'igihugu ziruta kure inyungu z'umuryango umwe kandi bamenye ububasha bafite bwo kuba bagira uruhare mu kubona ibisubizo tugutuye abafite ubutegetsi mu biganza byabo bashobora kuba bataramenyekana batanazwi ariko nyamara bashobora kujyana igihugu habi cyangwa se bakaba bagira ubushishozi bakakijyana heza abo bose bamurikire ubahe kubona igikwiye no kugishyira mu bikorwa none mwami wacu twongeye kugushimira ukomeze uduha umwanya mwiza wo kuganira kandi ibiganiro byiza tugira kuri ubu buhanuzi nabyo bibuhanuzi bihanurira abavandimwe bacu bamurikire bityo n'ejo bundi tuzongera duteranire mu gihugu cyacu turi benshi bakifuriza ibyiza turi benshi bagiha amahoro kugira ngo kitere imbere kandi kigire amahoro turi benshi bifuza ku Rwanda rwaba intangarugero muri Afurika mu byiza atarimo kwiyemera atarimo guteza intambara aho u Rwanda koko nk'uko umuvandimwe Kizito yabiririmbye ruha abandi kuruvomamo icyo bari barabuze ahandi urakoze nyagasani ubishimirwa iteka kandi umugisha n'umuvandimwe Flora na mugenzi we n'urugo rwabo komeza ubere bwongere roho wawe w'ubushishozi no gukomeza kutumurikira no gukomeza guhanura bagira amahoro kandi ikiruta byose twese uzaduhe gutunga ubugingo bw'iteka tugusabye kubwa Yesu Kristo umwami wacu amen Padiri urakoze cyane Uwiteka aguha umugisha n'ukuri tugiranye ikiganiro cyiza cyane kandi ndatekereza ko n'ubundi tuzagirana n'ibindi biganiro byiza urakoze cyane ibihe byiza winjye gushyiramo akaririmbo nanone ka masabo mu gihe dusoza iki kiganiro cyacu
Marira y babaro izasi bangana waraka hindi kifu wo si wowe byashyiriweho si ikibazo cy'amadini cyangwa se filozofiya Je suis allé à la